Mana yanjye, ahubwo si genda gendeye nakubwe nubuze naho nyara. Mana yanjye. Ase mana, none unangiye kwicuza cyanguye mu mujyi. Ni ukuri kw'Imana, si ubu niki cyanguye mu mujyi? Yesu we, Mana yanjye, imihanda yo mu cyaro nayo, inzira zo mu cyaro batagira ubwiherero bwo ku muhanda, si bajya bubaka ubwiherero bwo ku nzira kuko ubu se ndabigenza ute? Si bajya bubaka ubwiherero bwo ku nzira koko? Ariko reka nkwereke, n'ubundi nabonye no mu modoka abantu benshi bitwazaga ubushashi baciramo bagashyira mu mabaga. Nanjye reka nze nirwaneho sha, nk'umwana w'umujyi nyine nirwaneho. Njyewe Kadingo, reka nirwaneho. Ubwo se nta muntu uri kundebara? Nta muntu undebara? Ndabona nta muntu uri kundeba, kandi nirwaneho nyare muri kano gacupa ngashyire mu ibaga, ubundi ndaza kukajugunya ningera ahantu mbona hameze neza cyangwa heza. Kari kanshi kareba aho kunyara we. Nanagize neza, wagira ngo nabimenye, ntambaye n'umukandara, murabimfashamo neza abe nyare hano. Ah. Nta muntu undeba. Ah. Yes, we. Mana yanjye. Ndakujuje pe, izi nkari zaje imbere wa nkari wari umbereye eh! Zari zinyishe n'ukuri kw'Imana. Iyo nirwanaho nkanjye iyo nirwanaho Kadingo nk'umwana w'umujyi sha, zari kunyica kabisa. Agacupa kuzuye kapfundikire, ubundi nshyire mu gakapa, ubundi ndaza kuzinaga ahantu ndagira nkabona ni ah. Byuka wa gisaza we, byuka byuka, ubu urabona turi bwirirwe tukanaburara. Dore mbonye hano, dore hano mbonye boro tugiye gutera aka kanya. Dore mbonye igitipe rwose gifite utuntu dushoboka. Wayibonye? Nayibonye rwose, gira vuba rwose, iriya boro tuyitere nurebe igitipe ndi kukubwira gifite umuzigo do. Dore ngiki rero rwose. Uretse mbona. Mbonye abatipe, reka mbabaze banyobore kabisa. Muzemeze bite? Muraho. Amakuru? Ni meza. Umeze ute se? Turaho. Hasi ko urushaho udufotora. Dufotora we, bazi ibyo baza Muze none se? Uyu se? Ino mwana ni kadogo wanjye. Iki ni igisaza cyanjye. Uyu ni umwana wawe? Nagize ngo ni umwuzukuru. Uwo ni umwana wanjye ubu. Nitwa Kadingo. Kadingo. Nitwa Kadingo, nurutse mu mujyi. Kadingo. Nurutse mu mujyi nyine. Reka nicare tuganireho gatariko. Hari akantu nshaka Tuganire. Gira vuba kandi urabona ko amasaha Azi ari ko mufite ibigambo byinshi. Oya, nta bigambo dufite. Abantu bo mu cyaro mugira ingeso y'ibigambo byinshi. Reba nawe, gusa ubwo nawe utangiye Ntabwo mbatutse, hari serivisi mbashakaho, mutuze nyibabaze kwanza. Iyo serivisi Kamanza kugira ngo- nduhuke. Muraho. None se? Ni sawa? Ni sawa. None se muze? Inaha hajya ngo nihe? Ni Inanga. Ni Dar es Salaam? Dar es Salaam. Muri Kayonza? Muri Kayonza. Mbese muze? Nyine hari akantu gato nashaka kugira ngo mbabaze. Urumva? Hanyuma nikomereze nigendere. Ni ukuvuga ngo nurutse nyine, navuga ko nurutse mu mujyi, nitwa Kadingo. Nshaka gushinga inaha business. Nshaka gushinga inaha business. Business yo kujya ngemura inaha imboga. Imboga? Ariko ni ukuvuga ngo ahantu nagenze hose nta gasatire nigeze mbona. Hari umuntu ucyangaha. None se ntabwo mwarangira agasatire k'aho gaherereye, agasatire. mukanyereka n'inzira ijyayo? Agasatire. Hanyuma Umva. nyine nkagerayo, hanyuma nkareka iyo business. Mwe muhumure, niba inaha ari iwanyu n'ibicamo, njye nshobora no kubaha ikiraka kwanza, akaba ari mwe mujya mupakura izo mboga. Umva se, umva nkubwire, uzi aho agasatire ahantu kari hirya iyo, ariko kankubwire icya mbere, urumva hari umuntu uciye ahangaha afite ikibazo nk'icyo cyawe, arashaka gukora iyo business. None yananga? Nutiruka karaba kakubayeho. Yananga? Se rero ni ukuri kumara guta, ahubwo nyaruka. Yagiye. None se umuhanda uri he? Umuhanda dore nguriya, dore nguriya rwose umuhanda. Dore nguriya. Ni ukuvuga ngo genda genda, sibyo? Ni metero zingahe? Ni metero zingahe? Yanjye. Ni nka metero 100 uvuye hano. Witonze, amafaranga ni ayanjye. Nanjye na Uzeba witonze mubwire, wenda kuzi, wenda kuzi rwose urigiswa. Ahantu habaye harimo amafaranga nka miliyoni, harimo na dekoma, wabasha kukubisa. Ibyo se yabyivanga? Witonze, witonze, witonze nkubwire. Dore akuzi ko uriya muntu, umva nkubwire, akuzi ko uriya muntu twiganye, uzi ko nize mu wa mbere, yiga mu wa gatandatu, ahubwo aka kantu nakamushyira. Ako nk'ubu habaye harimo uburozi, wabigenza ute koko? Uzi ko Uburozi? bushobora kuba ari uburozi. Uburozi? Bushobora kuba ari uburozi, n'ukuri kw'Imana. Reka nijyane hano uburozi. Yiri ni uburozi. Sandra yatsinze, ni ukuri kw'Imana, amafaranga tuyarya nk'ubwenge. Reka igisaza ngo ndagenda ubwenge aho ngo cyarambye. Reka mu bwenge namananuka, ntabwo yambye pe. Yewe, reka ndaje mbatanya serebure na gasiyeye. Yewe yewe, Sandra yatsinze, ni ukuri. Ndaje ndayaseburira. Iri saza ryagiye. Sha, ndi kumva narimo pe, ndi kumva arimo. Sha, ubanza nzarya nk'umwaka, aya mafaranga ni menshi. Baba we, Mana yanjye, Mana yanjye, ibi ni ibiki koko? Mana we, ni ji, ni ukuri kw'Imana, ni ji. Baba we, baba we, ntabwo ibintu nabyemera, no kuri kw'Imana, ni ji. Ibintu bitumye nibyineranya n'irisaza ryanjye, ubundi risubira imbere ndibwira ngo iki we. Ariko sha, ariko Imana irakoze, nta kibazo. N'ubundi nari maze nk'umwaka natinywera n'akazi nze ndebe. Ariko ye baba we, kumiro ni amavunja koko, kumiro ni umusizi w'ifugi. Baba we, sha, ndaje nze gukanywa. Ya baba we, ya baba we, ni ukuri uzi ko ari inkari. We, ni inkari, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri kw'Imana. Ariko sha, ye baba we, nyweye inkari, ni ukuri kw'Imana. Ibintu byo mu mujyi ni ukubona byaragigiye. Ubu Mana yanjye, ubu koko nyweye inkari. Ariko uretse ndaje ndakirukankana, niyifata leta nzikimena mu maso, cyangwa se nazo nyizinyweshe rwose. Ibintu ntabwo nabyemera sha. Ndagifata ariko. Amasaha yabafashe sha. Ah, rwose ntabwo nabyemera sha. Umva rwose. Ntabwo mwandangiye mu gasatira hariya. Kibaba we. Mbega ngo biranuka. Mbega ngo biranuka. Karamemukiye. Urabona karakara ngo karansuzugura. Karamemukiye pe. Kibaba we, ngo mbega ubusa ndacyagiye mu gasatire gutya. Mbega ngo biranuka we. Kibaba we. Oh, no. Nihangane mpe kugerayo.